azabaruhutse kandi atabavutse ashize icyakoze. Nawe ndamwibuka mu bababaye, ntabwo ndibuka mu bace, ariko nawe ndamuzirikana kuko ari mu babare bukomeye. Ndakumenyesha ngo umunyarwanda uri mu Rwanda ni intumbi yapfuye ihagaze. Sosumbimo diva ibyo byo nuko bimeze. Abari hanze ni mwicecekere. Ngewe meze nk'idamange ndi kuvuga, ndi kuvuga inkotanyi zakagombye kuba zaraje zikavuga amasezerano, abantu bagashiduka batahara wenda hari Imana igiye kuzaza yuba ku Rwanda, Imana iza iraje tugiye kubona Imana zo mu ijuru. Ariko kandi inzira nibwira umugenzi, inzira nibwira umugenzi, inzira nibwira umugenzi mbisubiramo, inzira nibwira umugenzi iyo tumenye aho yarahagurutse ngo ashyigikire Inkotanyi. Harabagurishije n'intebe zo mu nzu, harabagurishije n'imyenda, harabagurishije n'inka, harabagurishije umuntu agasigara iheruheru, umuntu akohereza abana batanu batandatu bose bakagenda bakabashyira imbere kuko harimo akazu naho muri FPR, bakabakubita inyundo bakabatega imitwe, abasigaye bagasigara no munsi ari imbwa, abavu bagacika amaboko, abandi bakavamo amaso. Uyu munsi ibyo bintu byose bikaba byarashyikiye abana b'Abanyarwanda bita Abatutsi bagiye kubohora u Rwanda. Uyu munsi akaba ari bararuhiye ubusa, nabo bararira bati twatuze ingingo zacu kubera twaruhiye ubusa. Abo dufite nk'abavandimwe nabo turabibuka, n'abatapfuye bapfuye bahagaze n'ibimuga. FPR iraje ngo ije kubohora abantu, iraje FPR iraje, mana ishobora byose, iraje ize yambutse uruhu rw'intama, irazihereye ruhande, iratsembye umuturanyi. Ukabona uriya muturanyi ko yaduhishe, ukabona baramuhitanye agiye mu nama ntagarutse, ukabona ngo yagiye gucukura imingoti ngo babahe ibigori hari inzara, ukabona ntagarutse. Tukavuga ngo hari aho bizashyira ntihabuzwa mutunga urutoki, dore ko inzangano zateye mu Rwanda barimo bariya ba Yolanda, se buriya Yolanda ugira ngo yatanze abantu bangana iki ngo mutajya mureba kure, mutinyuka gutanga umwana w'igisabo muri uhorane u Rwanda akamuga ati nyirumva uriya hari icyo umuzeho, hari icyo umuzeho Yolanda. Namwumvise ejo bundi nta nubwo nshaka no kumumenya rwose, nta n'ikiganiro, nta n'icano yaba yagiye kuvugira. Niyo gatabazi uno munsi nayifunze, sinzongera no kuyumva. Nabonye mu kiganiro nabuze yawe, nahise nyifunga burundu. Icyo nongeraho kimbabaje cyane ni ukumva uyu munsi FPR iriho irica abacikacumu, irica irasonga, irarigisa, iraroga, irafunga, nta kintu cy'u Rwanda. Nabuze imvugo imwe mbivugamo. Irakora ibintu vrema inyuma, sinzi uko navuga mu kinyarwanda, irakora ibintu vrema très inyuma, iri gukora ibikorwa by'ubunyamaswa by'indengakamere. Mureke duhaguruke rero tuvuge ukuri, ukuri niko kuzatubatura, ukuri niko tuzatwubaka. Nta muntu tuzigira anezerwa atamwemera ko avuga uwo wapfuye, kuko urupfu rwishe Umututsi rungana n'urwishe Umuhutu. Urupfu ni rumwe ku muzungu, ni rumwe. Ibipfubyi ingana n'indi, umupfakazi ungana n'undi, amaraso aratukura yose. Tukwiye kumva ko hari kamara. Nanone kandi dushyigikira abakoze icyaha bahanwe, barahemutse. Ubu rero dukeneye ahubwo dushyire ahagaragara abari guhemuka dufa plus, kandi abo bakagombye kudufasha guhana abantu. Ese ubu ninde uzabahana? Ni ikibazo, ni ihurizo titureba. Numva aricyo nakongeraho, hanyuma ndasoza mbwira Abanyarwanda, Abanyarwandakazi bo mu mpande zose z'isi, gukemurira ikivi
sinzi ikivi uko bacyumva gukenyerera ikivi bagakomeza tukusa ikivi cyatanzwe n'intwari yacu Kizito tukakenyera tugakomeza tugaharanira ubwiyunge bw'abanyarwanda nta vangura iryo ari ryo ryose tukibuka twiyubaka duhuzanya ukababara nk'uko mugenzi wawe niba wumva ubugingo rw'urutoki rubabaye umubiri wose ukababara buri muntu wese yumve akababaro yagize ko kangana na ka mugenzi we hanyuma wenda Imana mbirwa ahandi igataha i Rwanda nubwo wakize iryango ko ariko irahari mbifurije rero kwibuka tudaheranwa n'agahinda ahubwo duharanira kuba abagabo kugira ngo abari kutwica abari kudutsinda batabona ko twajonjogoye mu magambo make muri intwari turi intwari kuko turacyapfa kandi umuntu wese azajya apfa gitwari kuko kugira ngo rero wicwe n'ijambo wakwicwa n'uwo wari bwiye turagukomeje nawe ukomere wanyuze mu bintu bikomeye ariko uracyafite n'umutima mwiza wo kubaka abantu bakenewe mu Rwanda n'abantu nkawe nibo bazubaka ubumwe bw'abanyarwanda nibo bazubaka u Rwanda rutakica abana barwo rutagituma abantu basubiranamo ukomere ahubwo ukomere cyane urafite akazi kenshi nyagasani ntiyabura kugukoresha uri umuhanuzi wo mu bihe byacu nawe uri intwari nka Bayidamange uri intwari ivugisha ukuri uri intwari ishaka kukuri kujya hagaragara uri intwari ushaka ku Rwanda rwubakira kukuri ngaho komera senga reka dufatanye gusenga dutura abo bose bitabye Imana interahamwe zatwishe inkotanyi zatwishe hanyuma dusabire n'u Rwanda kugira ngo rukomeze rubeho n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi bakomeretse kugira ngo bakire mu mutima isengesho ni ryawe kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen Mana ishobora byose Mana yari mu ijuru n'isi Mana irahera Mana izi byose Mana izi abanyarwanda n'abanyarwandakazi Mana dukunda byahebuje uyu mwanya ndagushimiye kubona kugira ngo ndambure ijwi ryanjye kugira ngo nkomeze abanyarwanda bababaye abanyarwanda n'ubakirira ndagushimiye ko nteye kugira ngo mbumbire uyu mwanya kugira ngo dufatanye n'abandi kwibuka ariko twiyubaka no kubahwa ndagutabaje ngo uje urengere igihugu cy'u Rwanda ndetse urengere abanyarwanda muri rusange uvukomerere imitima y'umagaye nyakubahwa kuko uri umagaye usange abari mu mbohe nyakubahwa nk'uko Pawulo na Sila wababohoye uko wari uri n'ubu ngubu ni kumeze nyakubahwa hari abari kurengana ariko kandi nyakubahwa n'abatari kurengana barakosheje uwataye mu mitima yabo ari kwicuza igikwiye ukibahera ubuntu umubyeyi uri icyubahiro cyahebuje nakweretse ababyeyi babaye inshike kubera bagenzi babo wasange ubabere byose kuko umuntu wari wapfakazi ndetse ugarase n'imfungi kuko hari imfungi nyinshi zasigaye babona ukuboko kwawe kuko uri byose keretse abashegeshwe imitima no kuba barabuze ababo atazi n'irengero ryabo mubyeyi mwiza ubahe ihumure niwe w'ihumure ubahe guturiza mu bwiza bwawe kuko niwe byose nta handi baruhukira uretse ijambo ryawe ndetse n'ihumure ryawe Yezu mwiza abantu benshi barapfuye nyakubahwa barabambwe ariko nzi neza yuko nawe ubwawe wabambwe bariya bose ubibuke baruhukire iwawe basomye ku gikombe nyakubahwa inkongoro wanywereyeho nawe bayinywereyeho
wasange bose bagirire neza ndetse n'ubu ngubu abaragisoma kuri ya nkongoro ngoroyeho bakibanga bagikubitwa uyu munsi ubasange ubiyerekeza ubahumurize kuko babuze kirengera nka kwa kundi byakugendekeye Yezu mwiza turi kurira cyane kandi nzi neza yuko amarira y'ababyeyi nzi ko ajya gutinisha na kubona kenshi binuhuza abana binuhuza ababyeyi b'abanyarwanda bari mu Rwanda cyane cyane binuhuze abari mu mahanga batongeye bakabatikibasha kugera iwabo binuhumurize buri muntu wese binuduhe urukundo nyakubahwa ko rwarakonje mu banyarwanda kuko nawe uri urukundo injira mu mitima yacu senyagura ibisika birimo maze witureremo binuduhe imbabazi kugira ngo dutange imbabazi kuko nawe uri umunyembabazi kandi tubabare tutabikwiye atari uko twagukiranukiye ongere ibintuwe nyinshi usange n'abariya nyakubahwa bagifite umutima w'ubutaru basanga bagirire neza hakikunanira ndabizi wabasha kubahindura kuko n'amabuye yahagurutse agakora n'ibiti wabihagarika bikavuga ni wowe wenyine tureba kuri kiriya gihugu cy'u Rwanda tabara abana b'u Rwanda usanga abayobozi abategetsi bariya ubasange ubiyereke basinziriye ubabwire guca inkoni zamba nyakubahwa ubundi ubutegetsi bwiza bwakagombye bwashyizweho nawe ubasange wemure kibi mu mitima yabo uhatereke icyiza uduhe guca bugufi igihe cyose no kukubaha no kukubahisha ndakwereka umugore wa Rwigara nyakubahwa ararira amanywa na nijoro uramuzi kuruta uko nk'umuzi ngewe muzi ntabwo ndi buvugeho byinshi igitare cy'amahanga aragukunda ndetse aranakubaha aranagutinya mwakire muhe kumushyire ku bitugu byawe nta wundi wamushora ndakoretse bidamanjye arafunze hari mu menyo y'inzovu ari mu itanura ryaka nka kwa kundi abana bawe bajugunye mu itanura ryaka ari babiri wowe ukabasanga ari batatu ukabana nabo umusange abone marayika we ngo wibuke abari hirya no hino uburyo butandukanye mu mpamvu zitandukanye wowe urabizi ubuhunzi urabuzi ndetse waraye no hasi ariko wahawe ijuru natwe turakwinginze ngo isengesho muri aka kanya nzamuye urikorera ubugororangingo nyakubahwa uriture umwana wawe nawe arishyikirize data uri mu ijuru kugira ngo icyo ushaka n'icyo ukunda ibyo kuguhesha icyubahiro n'ikuzo ibi byose mbisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo wambambiye ku musaraba amina ku izina ry'Imana Data.